Ndumva nasinze. Okay, reka tujye kuruhuka. Nkaye ndumva nanjye. Love, nawe. Candles flicker softly, casting golden light, wrapping us in warmth on that Christmas night. Jese. Sidafite umushyitsi? Dufite umushyitsi? Ufite umushyitsi wowe ugiye kuza kugusura? Dufite umushyitsi njye nawe. Kuva ryari njye nawe dusangiye abashyitsi? Ese ntabwo wambwiye ngo boyfriend wagiye kuzana? Ni boyfriend wanjye nyine. So you're not supposed to present imbere ya boyfriend wisize ibyo bintu byose? Necessary wrong. Ku buryo wumva boyfriend wawe yasanga sister wawe muto usa nabi? Erega naba ndi kugusebya. No way. Twumvikane neza sibyo? Ntago wemerewe kuza imbere ya boyfriend wanjye wisize ibyo bintu wipresence as if wowe urategereza nibiba ari ngombwa ndakubwiye uzo musumuzi. Niba atari ngombwa kandi ndakwinginze ntukandagire muri sala. Ndambwiye. Nese igihe bari ngombwa urashaka ko nza nabi nkagusebya. Ntago kubusa nawe uri mu rugo ntago uri supposed ko wisize ibyo bintu. Ntago nisize wakabije. Nukuri utangira wambaye bwabusagawe. Uyendaza nambaye gutya. Haka agatiro n'akarapiro ntago ari byinshi. Erega sisirika mubwiye. Urabona boyfriend wambonye nsa nabi urumva niwe wabusebye. No, ngiye ko ntabyisize urabona nsa nabi. Erega uri mwiza. Ariko ngiye agatiro n'akarapiro ntago ari bya dance humura. Wowe ubishyire mu mutwe ko nkubwiye ngo sinshaka kuza ntaguhamagaye. Nta kibazo ndategereza ariko igihe uri bumbwire ngo nze ngomba kuza nsa neza. Sibyo? Simbizi ibyo gahunda zawe nibyo wateguye kimwe gusa nkubwiye ni utagomba kuza ntakubwiye. Ntago ndi bitambwiye pe kandi uyu munsi bitwongera gupfura humura. Nokuri. So kandi humura ngiye ntago rega mba nshaka ko washyitse ukasista kawe ni kabi ukasista. Oya ntago uri kabi. Sinzi impamvu ibyo bintu wumva ko wabishyize hari bwo bamwiza. Erega mba ndi kwireba. Babona iyo kizagatiro nshaka bwibone burakwishe imyaka ufite mara yanjye ntabwo tuzagukira. Wewe humura igiri umpamagare ndaza kuza nsa neza ntago nagusebye. Reka nitabe. Love. Hey love. Waje. Agis. Umukintu nziza. Merci beaucoup. Shana ni ngukumbuye po. Nakumbuye. Umeze neza. You're welcome. Yes. That's my wife. Really? I missed you. Yeah. Nakwakumva ko nagusa namutegereje. Naje rero.
Agurutse mu byo. Nakaribu masa. Ngiye gushaka usoma. Nikari kajero. Start. None se Meze neza. ndi ukuntu babiretse. Siga abantu beza. Ufunge. Uragira ngo abakobwa b'i Kigali bazagutwara wowe. Bajyana. Uzajya ufunga ugeze hano usigaye igipesu kimwe cyonyine. Abanyana sho. Ahubwo se cha. Hano ni heza. Ko ni mu kajagari. Buvanye mu gacimbiro ari maso. Nyine twegeranye ni muri quartier nshyashya abantu bari kubaka. Si. Kajagari. Gacinjira. Ni cyarana akana. Wari ukumbuye Cyane. cyane n'uko bya bindi bitego. Ndi kumwe nawe mba numva nuje neka. Ngo shari ku kibazo narwaye grippe kubera nyine ikirere tuba twaje mu biki. Nayisi. Tuzuru twanyiro twafunganye burundu. Babe. Ndi mba numva umunezero ndimo utekereza ko namaze kugera mu ijoro. Urakabije. Wumva gutya ameze bigwageje. Pe. N'ukuntu ntazi no kwishura ikintu kimwe nta na makeup nta nzara nta kinga abandi bantu. Reka mubwire. Tunageze no mu ijoro. Imana ikongera ikamitisha umugore nakongera mekamwe. You're so lovely. None se tugwiki? Iki? Amazi. Amazi? Sure. Byagenze bite narwaye grippe? Oya. Ahubwo nari maze iminsi ndwaye sinabikubwiye. Nari maze iminsi ndwaye. Okay. Ntabwo nyine ndi kunywa ibintu by'amasukari tu. Ndakubona. N'ubuze ko twasaze. Yego shanze ko maze iminsi mu rugendo byari kugenda gute. Ariko nzabikoresha. What? Mwongeye ndi tatu. Yego. Yego. Ubutayikurikiriza bari yawe. Narakubwiye. Yego. Umva banze. Ibyo bintu bitinda reka tubireke. Narakubwiye ngo ubutanu ujya gukora ikintu cy'ubanza umbwira. Okay. Pardon. Pardon. Je t'aime fort. Usigaye wiburaye mu buryo usigaye umbwira ibifaransa mu buryo tuzi. None se bitwaye iki? Hari ikibazo icy'ingenzi ni ukuba wumvise icyo nshaka kuvuga. Sibyo? Ukagira complex. Sibyo? Cyakamba. Nta kintu kinshimishije nkabyo. Yego. Harya nakabwa hirya. Uraje? Reka njye kukuzanira amazi rero. Ya. Natinze? Oya. Ya. Nuko hari umuntu w'inyandikiye ku kazi. Okay. Enjoy rero amazi basabye. Ya. Amazi asigaryo. Uwo nizere ko atari wowe uri kuvuga ibyo bintu. Ako nta cyawe kibishe. N'uburozi bwa buryo tubugwaye. Ushaka kunyica? Yego. None se kuvuze ngo nta kintu. Mbese nta kintu naguha ngo wumve kibishye. Babe. Wrapped in love without a care. Whispers of a Christmas long ago still remain within my soul. Ngira umuntu mwiza kurushaho. Ubuse nawe mwiza. Je ukuntu skin imeze kubera klima yaho nyine bari mu gihe gikonje. Reba rero ukuntu nabaye. Njye nibaza ukuntu bakwibye ikamba rya Miss. Yewe. Nakuri. Ukabya. Tu exagères. Tu exagères. Non. None se ukutambaza ikintu kuzaniye. Nzaniye gake. Une surprise. Oh yeah. Nukuri. Kandi uzishima ikinyenzi uko uzishima se.
kandi uyu munsi nimugoroba mama yagiye kubimfatira ibintu yazanye. Okay. Shokora ngo ya gift yawe. Ikamwereka. Ari nakuzaniye gift. Yeah. Ntabwo nabonye umwanya wo kuza gutora kuri airport. Bageze akazi kenshi ivangamo ibintu nyine byinshi ariko Imana nakuzaniye sibyo tamatsiko Imana nakuzaniye esho hano gift yanza tuzabikoresha ejo sikora iki reka tubikore nimugoroba nanjye ibyanjye biraba byaje imiti mu wawe reka numve yego s'il te plaît dis oui donne-moi un bisou dore bise kujya ibyo n'ubundi wisiga n'iki none sugira mu mirimo mikoro nizabona make up yego sinzi ushoboye ako basi nakangaka nukose Je veux comprendre tes vidéos. Je peux? Oui. C'est si adorable. Je t'aime beaucoup. Tu ressembles à une... Je te mets d'amour dans ma vie. Whispers of a Christmas long ago. In the stillness, I can feel the glow. Love was in the air. Babe, what's wrong? banza umereze hano kwanza n'ibyo ntabwo nakubujije kuza ibaze nk'ije kwipresenta imbere y'umugabo wanjye sinaguhamagaye ngo uze umusuhuze warangiza nkanakubwira ukasuzugura gutyo siko n'umukuru wawe cyangwa sisi kugira ngo duhore dutungana ko oya ntabwo nimba ashaka ko duhora dutungana ahubwo wowe niwe utumva byarakunaniye kumva uzi ko rimwe nzakwirukana ukajya kwinjira ikirahure mu bikira nsobanurire uje gukora icyariye ese kumaze no kwambaza neza ndimo ndakubaza juste amahane ushaka kurwana urangaho wagiye muri salo wagiye mu nkundo z'abakiriya ko ndi mukuru wawe okay nta kibazo ntagomba kunsubiza uko bishakiye sibyo nta kibazo mukuru wanjye mwiza ngaho mikirahure mbwira impamvu yari kuzanye hariya nishaka nose naburi mu kirahuri ndakiguha batubwire byagenze bite nahise sisi wagiye rwose hariya uratuza uratengamara telefone ni wayikuyeho ni wayizimije ni wayishyizeho akadege kubera impundu zawe z'abatini ntumbaze mama wanjye yaguhamagaye yakubuze hanyuma se ibintu wasize muko ko banze kubimuha buretse gato yambuze telefone imwe ndayifite hariya indi nayisize none se banze usobanurire telefone nasize mu cyumba ntabwo ugeze ubona isona njyewe ze njye nari mu cyumba cyawe njye mu mabanye ko amuhamagaye ambwira ngo yakubuze birakureba igire gukunda na shari wanjye isangire umugabo wawe kandi yumvira ngo umwana mubi basi iyo yinzanira iyo umbwira ko okay iyo mwitaba ntayo numvishe mama arahamagara ngo yakubuze yaguhamagaye none se aguhamagaye kuki utayisunze na telefone sinje kukubwira se ko yakubuze genda unywe byo kumuhamagara hasi si nawe rero uragoranye ngura umukuru ariko ibintu by'impundu byakugize nsanga hasi si nanga amakosa nawe ntabwo ushobotse
sitangira igicucu. Ese be uri kujya he? Ndaje gatoya subizi ko dufite gahunda y'umugoroba. Reka mubaze. Umva mubwire se. Urabwira iki? Ndakabye gukemura iminota mike ndahita. Reka mubaze. Ntushobora no kwifata basi umereze n'umwanya wawe muto. Nibwo nyigera mu nzu. Ubizi ko dufitanye gahunda no. Nabona tumwitwa. Nukuri iminota mikeya umva mubwire sister agiye gusigara. Be basi nyumva. No. Ubizi ko ngukunda. Come on, listen to me. Ubizi ko ngukunda. Reka ngende usigare na sister arakwitaho ntabwo ntinda. Sibyo? C'est pas que je suis une femme de parole. Allez, bye. Be ariko. S'il te plaît. Love, ntibibagirwe ko dufitanye gahunda y'umugoroba, sibyo? Ntabwo ndi butinde ndaje. Je t'aime. Bye. Mbese ko ugarutse wanambaye. Nta kibazo mama. Ukunda amazi? Nyine ubwo nshaka. Okay. Ni kwizanira ariko. Sai ikibazo. Cheers. Umeze neza se? Icyo kibazo. Ndi kukubaza. Badike. Reka dusigarane turi babiri rero ntabwo byaba ari byiza gusigarana n'umuntu ntazi ko ameze neza. Wewe numeze neza. Ndabona utameze neza. Okay. Nabonye ukunda amazi yakira. Okay. This one is. Nanjye meze neza. Ndashaka ayo mazi yamara. Kana gege kintu mazi. So ukunda amazi se? Okay. Nawe rero tuyimara. Cyane. Dutera shoti, wote shoti y'amazi, cyane shoti y'inzi. Yeah. Twagiye. Sawa. Nakuvuga. Mukuru wawe arabuze. Oya nuko ari bwo cyiza buri afite utuntu twinshi ahubwo ibyo sitongiye ka tubyorere. Ntibibwiriye. Urabona? Ariko Okay, nari birambo mbwiye. Maze gutera shoti y'inzoga utiri y'amazi. Kimwe kamwe ko no kutugiye kubigenza.
Shut up. Love was in the air. The stars were shining bright, and I still hear the whispers of that night. We walked beneath the moonlight, hand in hand, so slow. With every step, the world was wrapped in snow. Our hearts were full of wonder, our souls entwined. That peaceful night forever stays in mind. Whispers of a Christmas long ago. In the stillness, I can feel the Man. love was in the air. Ese, The stars were shining bright, ndamutandukanye. and I still Byerega n'ubundi ndatandukanye. of that night. Ese kuki sister utajyambara gutya? Ntabwo mbizi. Ubaye mubaze. Nabigira gutya. The world was wrapped in snow. Our hearts were full, Ndumva nazi ibyo ndira. our souls entwined. Umbwira mu ntoki. Uko mbwira mu ntoki. Stays in mind. Nabizi ko nkundana na mushiki wawe na mukuru wawe. Softly calling. Ndabizi. So, Si ibintu bitwo turi gukora. nta kintu twakoze. We are just drinking. Though the years have come and Twakoze iki? Nani? in every snowfall I see us there, wrapped in love without a care. Wambaye impeta nziza. Whispers of Thank a you. Christmas long ago still remain within my soul. Mwese ko hitabwiye sister wanjye ku nzoga. Ko n'undi nasoma nawe uzinywesheje. Ndakuzi shakeri. Okay, nugira ikibazo ntabwo nzabimubwira. Ko n'undi ntabwo nari naziwe. Ushatse kuvuga iki? Ndumva nanasinze. Okay, reka tujye kuruhuka. Nanjye ndumva nanjye ndashaka kuruhuka. Kuruhuka turatuma izindi nsigare imwe. Oya? Ko yagize tutajyana. Kuruhuka. Yeah. Njyewe nawe mu cyumba. Turananiwe, tugomba kuruhuka. Hari ikibazo? Ko yagize tutajyana. So utekereza gute sister wasanze? Nanjye nawe mu cyumba. Bagutekereza ibintu byose ntabwo uzanabigiye. Turananiwe, dukeneye kuruhuka. Silent snow is falling like it did before on the night we held each other by the door. Candles flicker softly, casting golden light, wrapping us in warmth on that Christmas night. Entwined, that peaceful night forever stays in mind. Whispers of a Christmas Love, long ago. nawe In the stillness, I can feel the glow. Love was in the
whispers of that night. We walked beneath the moonlight, hand in hand, so slow. With every step, the world was wrapped in snow. Oh.